Pase, uti imbabazi ni iki? Ubundi imbabazi ni iki kuri wowe? Imbabazi ni ibyiyumviro biri mu muntu gutekereza, ariko kukaduha kwirengagiza ikibi cyose umuntu yaba yaragukoreye. Kwirengagiza atari ukwibagirwa. Kwirengagiza bisobanura kudaha agaciro, ariko ukabubizi. Uvuge ngo ntabwo wabyibagirwa. Oya. Wirengagije nabwo ufite jaruzi, ntabwo ubabariye. Rero kwirengagiza ntabwo ari ukubabarira. Ingingo zirindwi zivuga kubabarira. Ingingo ya mbere rero ni ukubabarira ni iki? Ingingo ya kabiri, ubwoko bw'imbabazi. Ingingo ya gatatu, kuki dusgomba kubabarira. Ingingo ya kane, urufatiro rw'imbabazi. Ingingo ya gatanu, ingabano z'imbabazi. Ingingo ya gatandatu, ninde ufite ubutware bwose bwo kubabarira. Ingingo ya karindwi, ese koko birashoboka ko umuntu uri mu mubiri ababarira? Ni ikibazo. Subira mu bwoko bw'imbabazi ngo ni iki n'iki? Hari impuhwe, hakabibambe, hakaba n'ubuntu. Ugiriye ubuntu haba habayemo imbabazi. Ugiriye impuhwe haba habayemo imbabazi. Ugiriye ibambe haba habayemo imbabazi. Reka nguhe urugero rw'impuhwe. Akenshi rero usanga kubabarira birabiri mu buryana ndabati ndakubabariye, ariko ugasangi imirima gukorera yarayigabadije. Iyi akavuga turi amuntu yateretaga umugore waje, ndamubabarira ariko sinshaka kuzongera kumubona ahantu. Ni mubabarira abantu ibyaha byabo babakoreye. Nasoho mu ijuru azababarira. Ariko nimutababarira abantu ibyaha byabo, data wo mu ijuru nawe ntazababarira. Urumva ni itegeko noneho. Bavuga ngo imbabazi ziruta urubanza zikarwisha imbahejo. Gusenga everyday. Gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha. Nunanegwa usenga uzaneshwa. Senga. Reka tugusuhuze kandi tukwifuriza amahoro y'Imana, nshuti mukundwa, wowe ukurikirana gusenga everyday. Imana igumisha cyane. Turashimira Imana kuko uyu mwanya iduhaye akanya kugira ngo tukomeze kuganira dufashanya, twubakana kugira ngo turebe ko twazasohoza urugendo rwacu amahoro. Jyewe rero ugiye kuyoba kino kiganiro uko bisanzwe ni Jean-Luc Ikingene Missionary. Turi kumwe na Pastor Mazibirego, muzi mwese, mumenyereye mwese kandi mukunda mwese. Reka tumuha akanya kugira ngo asuhuze abadukurikiye, hanyuma dusengere twinjire ku nsanganyamatsiko yacu uyu munsi. Pastor karibu. Turabasuhuza mwese abatwumva, ni Pastor Mazibirego Pierre ugiye kubagezaho ikiganiro, insanganyamatsiko imbabazi. Ushaka kutugezaho insanganyamatsiko ivuga ngo imbabazi ni iki? Dusengere kugira ngo twinjiremo neza. Mana turagushimiye, turaguhimbaje kubw'ijambo ryawe. Mana wugurure imitima y'abaryumva bose bari mu bice bitandukanye, kugira ngo rigiraho byakura, rigiraho ribageza, ariko cyane cyane tuzirikane ubuntu bwawe watugiriye, kugira ngo twese kuri wa munsi wo kugaruka k'umwami Yesu tuzagusanganire, tutaguhisari mu izina rya Yesu. Amena. Ya pase, uti imbabazi ni iki? Ubundi imbabazi ni iki kuri wowe? Imbabazi ni ibyiyumviro biri mu muntu gutekereza, ariko kukaduha kwirengagiza ikibi cyose umuntu yaba yaragukoreye. Kwirengagiza atari ukwibagirwa. Kwirengagiza bisobanura kudaha agaciro, ariko ukabubizi. Uvuge ngo ntabwo wabyibagirwa. Oya. Hari umuntu twize kuganira nako si n'umwe, ni benshi dutinda kuri ako kantu kitwa kwirengagiza. Bangisha impaka baravuga ngo oya, wirengagije nabwo ufite jaruzi, ntabwo ubabariye. Rero kwirengagiza ntabwo ari ukubabarira. Hari ukwibagirwa, hakaba no kwirengagiza. Kwirengagiza gushobora kuba kurimo byinshi. Kwirengagiza ni ukudaha agaciro cy'icyo wagombye kumukorera uhora. Ni ukuvuga ngo umuntu yakwiciye ubuntu, ntiwawabyibagirwa. Ntibibaho. Yaramuroze, ntiwabyibagirwa. Yaramugongesheje imodoka, ntuzabyibagirwa. Ariko ntutegure nawe kumugongesha imodoka, niko kwirengagiza burya. Ariko wa muntu azanahora ku mutima kugeza igihe uzapfira. Narinzi ko imbabazi ari ukwibagirwa burundu. Ntumenye ko wapfushije. Ntabwo bishoboka. Ariko abantu bavuze ngo ya uribagirwa, ntiwongere kugira ikintu utekereza kuri ibyo. Icyo bashaka kuvuga ni ukudaha agaciro cy'indishi gusa. Ese ubundi birashoboka Pastor? Nateguye rero ingingo zirindwi zivuga kubabarira. Ingingo ya mbere rero ni ukubabarira ni iki? Ingingo ya kabiri, ubwoko bw'imbabazi. Ingingo ya gatatu, kuki dusgomba kubabarira. Ingingo ya kane, urufatiro rw'imbabazi. Ingingo ya gatanu, ingabano z'imbabazi. Ingingo ya gatandatu, ninde ufite ubutware bwose bwo kubabarira. Ingingo ya karindwi, ese koko birashoboka ko umuntu uri mu mubiri ababarira? Ni ikibazo.
duhere ku ya mbere imbabazi ni iki navuze ko ari ibyiyumviro duha kwirengagiza waba yaraduhemukiye wese kwirengagiza asukwibagirwa ico watakaje kwirengagiza nuko udaha gaciro icakagombye kubindishi ico bagukoreye azipase nk'umuntu uri mu mubiri wa mugane ibi bintu biroroshye nyine turabigeraho nagiye birashoboka kugira ngo umuntu ababarire koko nagiye mbonaho umuntu ababarira ariko nyuma bikazagaruka akavuga ati rwose nakubabare narushye ibi mbivuyemo nuko uvuga ngo arananiwe nico kiranga umuntu uri mu mubiri arangwa no kwibagirwa akarangwa no kurambirwa akarangwa no guhindura amasezerano nico kiraga umuntu uri mu mubiri kwibagirwa guhindura urukumva ni ikibazo nyine noneho rero kubabarira turavuga tuti nibyo byiyumvira bikurimo byo kwirengagiza agaciro kicagombye kubindishi ariko kuvuga ngo amateka yarabaye ntabwo wabyibagirwa nibaho ntibyashoboka ariko ko ari abantu bagiye bavuga se muri bibiri y'ubundi birimo wajyabuga ngo imana irababarira ikibagirwa nibyo imana irababarira ariko imana siribagirwa ahubwo muri kamere ya abantu rero barabivuga ngo imana yongera ngo imana niyo ibabarira ikibagirwa ariko umuntu ashobora kubabara ngo yibagirwe oya abavuga ngo imana iribagirwa ni nk'abandi baje gusenga babayobe ngo manu nyibuke imana yakwiba iribagirwa ati manu nyibuke oya imana ntibagirwa abo yaremye bose irabazi n'ibyabaye byose irabizi none kuko iyi kuganiza ubwoko bwayo iravuga ngo muribuka ko nabakuje amaboko akomeye mu Egiputa ikabivuga bari kanani kandi icyo gihe abakuyeyo ni kera nezi ku imana ibuka ko yabakuyeyo Hari jambo shaka kusobanurira kuri iki kintu cyo kwibagirwa kw'Imana. Ko hari jambo muri Yesaya ndumva ibice ntabyibuka neza rivuga ngo yemwe abibutse Uwiteka ntimugahweme. Ego. Kuki Imana yavuze ngo bayibutse? Oya ahubwo bavuga ngo wibutse n'amasezerano iri mu byanditswe byera. Ariko ni nko kuvuga ngo bishire ku mutima suko nge nabyibagirwe kugira ngo umbwire kubishaka. Mbega ni twebwe Imana ishaka ko twatuza kanwa kacu. Ni twebwe ruya ngo ubivuge. Wowe kwerekana ko utabishaka. Urabikeneye. Ni nko kubona abana bawe uzi ibyo bakeneye. Yego. Ariko umwana akaza kuvuga ati nkeneye iki kandi wari ubizi ko gikeneye. Wari uzi ko baratangira. Ariko se wari ubiye ko bakeneye amakaye. Akaza ati papa ndashaka amakaye. Okay. Twakomeje. Noneho rero turareba kubabarira. Nukwirengagiza ariko turareba abantu babaye intwari turacari ku ngingo ya mbere hari intwari mu kubabarira twabonye mu byanditswe byera Yesu muri Luka 23:34 havuga ngo ari hagati y'abambuzi bamubamba yaherukiye isengesho rivuga ngo mana ubababarire kuko batazi ico bakora tubona Yesu ko ari intwari ninde wagera kuri urwo rwego rwo gushobora kubabarira n'abari kumwica uwo mwanya uwo ku isi wenda kereka kwigana nzi umuntu wabikoze imasisi bari kumwica yaravuze ngo we yabwiye abo yaravuze ngo muranyisha ariko ntabwo muzi icyo mukora nicyavuze ashaka kwigana riraje muri bango ntibazi ico bakora ariko ntibihwanye Yesu yananjye ati datu bababarire ubababarire nje ndagiye barasigaye kandi wagiye guhura n'ibibazo byinshi barasigaye ndagiye ariko bababarire na Stefano yari komojeho ibyakoze n'inkuma 6 kubabareho icyaha ku murongo waho wa 60 Arabango mana ntubabare hiki cyaha ndabizi ko ari cyaha bakoze ariko mana ntukibabareho ariko pasiri jambo raremereye arareme cyane kandi yarabikwiye ku mutima ku ijuru rya ryakingutse bamutera babuye abagome agiye kuva mu mwuka ararivuga ijambo ry'Imana ravuga ngo na Sauli nawe yishimiraga ko bamwica ariko aravuga ati ntubabare hiki cyaha ntubabare hiki cyaha Abo ni abantu babiri wowe werekanye muri bibiri ni abantu bafite imbaraga
cyane baba bariye bagatangaza nta wundi uri muri bibiri nabo babiri guza akababarira ku rwego rw'uba nguko yababarira bamwica bari kumwica akababarira bari kumwica akababarira havuga ati muragapfa namwe muza cyangwa imana nayo uzarimbuke mana uzabahana uzagira uti mana urabibuke urabamenya akaba ati ubababarire kino caha bakoze banyica jambo riremereye Stefano yari intwari cyane okay twakomeje tugeze ku bwoko bw'imbabazi imbabazi ni jambo rigari kuko imbabazi usanga ririmo impuhwe ugasanga ririmo ibambe ugasanga ririmo ubuntu none wasoma muri za bibiliya kundimi ugasanga ni byose ni imbabazi subira mu bwoko bw'imbabazi ngo niki niki hari impuhwe hakabibambe hakaba n'ubuntu none wasoma muri bibiliya izindi ndi mugasanga niki birahuye byose ni imbabazi ni imbabazi ugiri ubuntu haba habayemo imbabazi ugiri impuhwe haba habayemo imbabazi ugiri ibambe haba habayemo imbabazi reka nguhe urugero rw'impuhwe umuntu yavagiye Yerusalemu ni Luka ibice 10 umurongo wa 25 kugeza ku murongo wa 40 haravuga ngo yavagiye Yerusalemu amanuka Jeriko ageze hagati y'inzira ahura n'abambuzi baramukubita baramwambura basigasigaje gato ngo apfe niko ijambo ry'Imana rivuga kuri 26 noneho rero umutambyi ni wahanyuze mbere revera pasteur aritegereza abone uwo muntu ashobora kuvurwa agakira agatabarwa ariko amateraniro isaha amateraniro yari igeze aravuga ati yagombye gutabarwa ariko simpebukire abakristo kuri gahunda akasiga umurambo hano nigiye azatabarwe n'abandi yamaze kuhava hanyura profesere mu ishuri rya bibiliya umurewi bigisha amategeko aravuga ati uyu muntu atabawe yakira ariko sabanyeshuri nibantegereza bakambura napfira aho ngaho aratabarwa n'abandi haba haje umusamariya ubwo ni nk'umwisilamu habanje kunyura pasitere w'ikominote hakurikiyeho umwari mu ishuri rya bibiliya w'itorero none haje umwisilamu wenda tuvuge umusamariya si nk'umunyamahanga aritegereza asanga uwo muntu atabawe yakira ijambo ry'Imana ravuga ngo abamugiriye impuhwe amushyira ku ndogobe ye aramwirukankana mu bitaro bavuga icumbi amugejejeyo avugana n'abaforoma arababwira ati uyu muntu urabona ari hafi gupfa mugire bwangu musanze agiye gupfa ntaho nayiteguye ku mafaranga yose nzi ko ayo mfite ashobora kuba make mwe mufashayo ariko mugumye mwandike igiciro mu muvure nk'uko muvuru wishuye ni ingaru ndaza nje kuzuza ayasagutse ku yonsize rira jambo ngo abamugiriye impuhwe hari kubabarira umuntu wagukoreye icyaha ukirengagiza agaciro k'indishi ariko hariho n'impuhwe gusanga umuntu uri mu kaga ugaterura ka kagake ukakiyambika ubwo nabwo uwo bariye umuntu yego kuko ndabyibuka hasi Yesu yaza avuga ngo muri abo bombi wamugiriye imbabazi n'indi baravuga ngo ni uriya musamariya urumva byari impuhwe none Yesu asoreza ku ijambo ngo wamugiriye imbabazi Yesu aravuga ngo genda nawe ukora kwikorera ibibazo by'umuntu afite ukabyishiramo cyane cyane cyo kirezeza Imana ukabyishiramo nka kuri ya Yesu atigeze akora icyaha ariko agafata ibyaha byacu akabyikorera nizo mpamvu umuntu kubabarira bigoye no kugira neza biramugora kuko atashobora kwikorera ibikurimo ngo yumve uburemere nibyo haramubahebora 13 umurongo waho wa 3 haravuga ngo mwibuke imbohe nk'ababohanywe nazo mwibuke abagirirwa nabi kuko namwe muri mu mubiri mwibuke imbohe nk'ababoranywa nazo mwibuke abagirirwa nabi kuko namwe muri mu mubiri ni ugushobora guterura
ibiri mu muntu ubabaye ukabyiyambika ukabyiyumva mu buremere ukavuga uti umuntu koko arababaye kuko Yesu buryo cyatumye arira igihe cya Lazaro ntabwo yaramarira sanswe abantu bavanga nuko yakundaga Lazaro sefo nuko yasanze imiti itizera ntabwo ari byo oya ngo yararize kubera sanze imitima yabo i Betania ngo itizera yararize kubera akundaga Lazaro akuzi ko kubasize byo koko ni ko aba Yuda bavuze ngo ngo dorere uko yamukundaga Yesu yahageze ararira ariko aravuga ngo dorere burya yamukundaga bashaka kuvuga ko impamvu Yesu yarize ari uko yakundaga Lazaro abandi bashaka kuvuga ko impamvu Yesu yarize ngo ari uko yasanze imitima yabo bantu itizeye ariko sibyo hari harimo ibanga yasanze barira aravuga ati aba bantu bahumurizwa bati reka mbanze nakusanya amarira mpuza amarira yose bafite fatanye umubabaro nyafati nimara gufata amarira bafite nyishiremo nimara kwishiramo ndayarira baraseka kuko ndabanaye abambuye niyo buryo Yesu yakoresha kugira ngo agukize umubabaro yarawukwakaga akawutwara yamara kuwutwara noneho yamara kuwutwara akabona gutabara ijana by'ukuri yamara kuwutwara akabona gutabara by'ukuri noneho kuko yabaga yikoreye umubabaro ufite ukaruhuka umwana w'umuntu rero kubera adashobora kwikorera umubabaro uri mu wundi aratabara ariko yamara gutabara ntiyikorere wa mubabaro yaje gutabara agahusha nizo mpamvu ushobora guhura n'umuntu ukaba waburaye n'abana yaje gutabara akakugura ibiryo ku restora kuko ateretswe ibyo wikoreye nuko wagera mu rugo abana bakarya ariko akuguriye ibyo kurya ku restora byakaguhesha amafaranga yagaburira abana wo ku restora birahinda kuko nyina atabashe guterura wewe umubororo wawe uvuga ati nje ndi mukuru nshatse naburara ariko mbonye cy'abana bararira wakabara kubwiye ngo tuje ku restora ry'ibyo ushaka yaje kugusezera akagukora mu ntoke ntagwe na transport ukagera mu rugo haze ukagira isoni ryo kuvuga ku kenye imbere y'abana kandi uri guturimibe aba yaguhemukiye ntabwo ariko Yesu atabara iyo Yesu atabara abanza kukwaka ntacara akora yamara akawugenzurira muri we akareba ni ikihe cyagutabara ariko itorero ry'intumwa bari bagifite imbaraga nabo babashaga kwikorera kuko berekwaga Petero noneho nabageze ku irembo ryitwa ryiza rya Salomo bagasanga umuntu usagije imyaka 40 araho ngasabiriza amafaranga burya suko batagiraga amafaranga kuko aravuze ngo ifeza niza habu ntabyo dufite ariko hari ikindi twagendaje bari bayafite ariko basanga mu myaka 40 yamuhaye byamumerera nkuko byari bisanzwe ariko aravuga basaba Imana mu mutima mana ni iki cyahindura ubuzima bw'uyu muntu agatabarwa none akajye gukorera ye aje menshi bagiye guhishurirwa basanga kongera kumuhandi arahaguma basanga icamukura hari uko umusengera agahaguruka akajya mu kazi nizo mpamvu bavuze ngo ifeza n'izahabu kuko yarabirindutse ategereje ngo niyo baramuha none haravuga ati ifeza n'izahabu ntabyo dufite ariko ntitwagiye ubusa hari icyo dufite mu izina rya Yesu Kristo y'i Nazareti haguruka ugende byavugiye rimwe bavuze ngo haguruka nawe arahaguruka urumva gutabarwa kwari kuvuye ku Uwiteka ntabwo kwari kuvuye ku bantu kuko n'abarya bafashwa ku muhanda barambuye ibiganza bamwe bacitse amaboko burya babafasha babanza kuvunjisha ntabwo ashyiraho bitanu abanza kuvunjisha uzitegereze igituma rero atavaho ni uko babanza kuvunjisha abandi bakamuhaye asagutse kuri za business zabo ntawe umugenera urumva impuhwe izo ni impuhwe
impwe uri impwe z'umusama zo kwikorera inazo ni babazi ariko aba kaho ndibambe yo kugirira favere favere navuga ngo guha umuntu cyo aru adakwiye kakuriya Maria babyanditse muri Luka igice cya mbere umurongo wa 78 ko Maria yagiriwe ibambe kwemera kwa byara Yesu mbo si Maria wari ukwiye kubyara Yesu mu Bayuda kubera Yesu avuga amagambo y'ubwenge baravuze ngo ubwenge ari kubukura hese ise w'umubaji nyina se Maria na nyina Maria hari nubwo wende nibyo yacuruzaga Maria babizi bigayitse urava ati kuki ari we wagiye mwo umucunguzi kubera iki bavuga ko Imana ngo ibugiri ibambe numva ngo imuhaye agaciro atarakwiriye ariko muri bibiliya zintuza zizindi nimbavuga ngo nazo ni imbabazi kagufata akavuga nti yari iki wowe nkurikije urwego urimo nguhaye kuyobora igihugu cya Zimbabwe numva ngo hari abakomeye bafite urwo rwego rwo kuyobora Zimbabwe ariko nkavuga ngo ni jari ke mbona wayobora Zimbabwe kubera ngo utarubikwiriye nkugiriye favel nabyo bakabyita imbabazi nabyo ni imbabazi yego hakaba none n'ubuntu hari yavuga muri Yakobo igice cya kane ngo umwuka uba mu bantu ugira ishari kandi urararikira ngo ariko Imana ikarushaho kutugirira ubuntu ntiduhore ishari ntiduhore kurarikira kwacu ngo ikarushaho bwo kutugirira ubuntu kugira ngo bwa buntu buneshe bwa bugome buri muri twe nandizo mpamvu hari muri Yakobo igice cya kabiri umurongo wa 10 kugera 13 havuga iby'amategeko hakavuga ngo mu mategeko yose uwishe rimwe aba yatsembye yose ariko hepfo baravuga ngo kuko urubanza arirwo ruhesha arirwo rucibwa amategeko rufatirwa umwanzuro n'amategeko nubwo ngo kugira ngo urubanza rusomwe haba hanyuze ba amategeko ni kugira muri Imana arivuga none baravuga ngo ariko noneho nubwo uwatsinzwe kubera yatsinzwe n'amategeko n'uwatsinze kubera byaturutse mu mategeko ntabwo bakiranuka nk'uwababariye kuko urubanza ruri munsi y'imbabazi haravuga ngo imbabazi ziruta urubanza zikarwishima hejuru iyo ukoresha itegeko nibyo ariko kandi ugize imbabazi akirengagiza itegeko abagize neza kurushaho ni izo ni impuhwe ni ntuza n'ubuntu n'ubuntu hariya muri yako ubwo umuntu abagira ubuntu ayego itegeko rya ngo kumuhana ego ariko imbabazi zisizije hejuru itegeko terebye ubwo n'ubuntu agiriwe yagiriwe hariya muri Abaroma 3:23 haravuga ngo bose bakoze ibyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana ngo ariko dutsindishirizwa n'ubuntu bwayo ibiduhereye ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu Kristo harimo imbabazi urumva rero twumvise impuhwe twumvise ibambe twumvise n'ubuntu dusomye mu kuva igice cya 2:6 Mose ari muri kaka seke ku nkombe y'uruzi amateka ni maremare ku mukobwa wa Farao yagiye kwiyuhagira ariko yitegereje arareba abona hari ikintu ijambo ry'Imana riravuga ngo arahagenda hageze aragapfundura ngo abona mwako kana ngo bakagirira imbabazi akagirira imbabazi ntabwo kari kamuhemukiye ati na kana kagaheburaje ibyo urumva kare iryo jambo nubwo abyise imbabazi ariko muri iyo kontekste y'impuhwe ni ukuvuga ngo ego nyine kagirira impuhwe akagirira imbabazi akagirira imbabazi bibiliya yakoresheje imbabazi ariko aho ni impuhwe ariko ni impuhwe ni impuhwe ariko noneho kubera iki kuko yikoreye akaga k'uwo mwana abonye ko arahadakwiye ni muto ntabwo ari hamwe na nyina nibyo ariko hari imbabazi z'umwana ushishe ukamusigatira guno mwana ateye imbabazi ntacyo yabaye umwana hari icyo yabaye hari ikibazo afite ari hamwe na nyina ariko uramusigatiye kubwo kuri yana giteye imbabazi aha ntica guhemukiye ngo uri kukibabarira wirengagije indishi
ntabwo kibabaye ngusangiye na cumu babaro ahubwo uravuze uti giteye imbabazi babazi imbabazi urumva ni imbabazi rero ni ikintu kigari none se pasteur bo turi kugenda dusatira ingingo ya kabiri angane gato ego nja kubaza kuri iki kintu kimuhwe ubuntu ibambe ibambe sibyo ubwo wabushatse kutubwira ko umuntu wese wagize imuhwe abagize imbabazi oya twumvise ko mu mpuhwe harimo ibintu byinshi twumvise ko ushobora kugirira impuhwe ese umwana ushishe ni imbabazi ni impuhwe ni imbabazi ariko umwana ubabaye ni impuhwe ubwo kuko wikoreye umubabaro watubwiye ngo ubwoko bw'imbabazi hari ego imuhwe ibambe ego niyo mpamvu navuze ngo umuntu ugize imuhwe abagize imbabazi umuntu ugize ibambe abagize imbabazi ego umuntu ugize kandi na kagatatu kawe na kahe ubuntu abagize imbabazi kuko abantu bashobora guhita bumva akabati nzangira ubuntu ariko umuntu yamuhemukira akamwirengagiza ntamuhe imbabazi akajya kugira ubuntu abugirira abandi ego buriya igikorwa cy'imbabazi turakirebera munsi ku zindi ngingo kuri icubajije icya gatatu ni kuki tugomba kubabarira hubwo tugomba kubabara kuko ari itegeko ry'Imana buriya Matayo 6:14-15 haravuga ngo nimubabarira abantu ibyaha byabo babakoreye naso mwijura za bababarira ariko nimutababarira abantu ibyaha byabo data wo mwijuru nawe urumva ni itegeko noneho tugomba kugira imbabazi impamvu dusabwa kubabarira nuko ari itegeko ry'Imana ntacyo wahinduraho noneho kane turebe urufatiro hubwo rw'imbabazi buryo urufatiro rw'imbabazi ni urukundo urukundo imbabazi twabona kwa yaba nk'agashami n'agashami ku rukundo kuko ari mu Bakorinto ba mbere igice cya 13:6 n'uwa karindwi haravuga urukundo rubabarira rurababarira kandi rukababarira abakiranirwa nuvuga ngo urukundo rubabarira abakiranirwa noneho rero kuko urukundo rubabarira abakiranirwa nuvuga ngo ni rwo fatiro ry'imbabazi kugira ngo imbabazi zibuze ukuri koko kandi nizo mbaraga zibone ego haba hari mu rukundo urumva ko urukundo ari ikintu kiremereye kuko hari abababarira kubera ari itegeko bahawe bati mubabarire mubabarire ariko akavuga ngo ndababariye ariko atababariye ubigwigwa n'iki n'ubuzima bukurikiyeho ubuzima bukurikiyeho kuko iyo umaze kubabarira hari mu rukundo ntabwo wima favere uwo wababariye kushora vuba ati ndamubabariye ariko sinzongera kumucumbikira ntabwo ndamurihisha ubwo sizo ni imbabazi pasiteri oya nda sindamurihisha urukundo rurimo yaranyibye sinzamwishuza ariko sinzongera kumucumbikira ubwo mu yandi magambo ni imbabazi zitari mu rukundo urukundo rwo n'ubuzima murakomezanya mukabana neza n'ubuzima murakomeza uriye ejo nana kuguza uzamuha yanjye kandi ntiruzongere kuvuga ngo urabizi ko wanyibye ubwa mbere none kabiri urakabije oya ntabuvuga ngo kabiri ikigaragaza umuntu waba bari yakunda avuga ko ari ubwa mbere kuko abana bashobora kuva ku ishuri wawe agakubita uwanjye nkaza nkubwira nti ariko wiya mu mwana wawe ejo bagaruka batashe bagasanga ihene yawe yanyoneye nkavuga nti nabyo ndakubabariye ejo bundi umwana wawe akongera kibika iryo umwana waje noneho ikigaragaza utababara bavuga ngo ejo bundi uribuka ko umwana wawe yakubise uwanje nkakubabarira ejo ihene yawe yaranyoneye ndakubabarira none urasubiye kandi umwana wa mwatsikayi ubwo ntiwababariye ubwo kuba bigarutse ego
ubwo muyandi magambo twavuga ngo nyine ni za mbabazi tari mu rukundo urukundo rwo ruhita birangira uyu utangirira huti ngo nibishya biba bije iyo ahabaye imbabazi ntiyaba gushira ku rutonde ibyabaye bereze baze konzi ko abana b'abantu tweze hafi ya tweze ariko tumeze integege igituma twiga ubutumwa bwiza buri abantu bageze ku rwego rushimishije n'ubutumwa bwahagarara nizo mpamvu duhozaho kugira ngo ahari kuko Paulo yaravuze ngo Abafilipi 3:12 ngo suko maze gutunganywa rwose ngo ahubwo ndakurikira ngo kugira ngo hari nzasingira icyo Kristo yamfatiye nizo mpamvu twigisha buri munsi ngo tuhagere ntukavugere ngo ejo buri harampe mu 9 kuba ubwo ntiwamubabariye ubwo nturababarira muyandi magambo rukundo imbabazi zo ziri mu rukundo icyubabariye ejo nari kindi kibaye ubwo nibishyashya bije nibisha gusa ibyo ngibyo njye kubitekereza nibishaka bibi 10 Petero yabajije Yesu ni Mateo 18 15:25 kuvuga ngo tubabarire tugire kangahe ushaka kugira ngo tugere kuri 7 kose Yesu aravuga ati reka da 7 ni gake Petero yihutisha umubare ako kanya 7:790 yavuze ngo mubabare mugeze 7:70 ego 790 ego subundi kuki Yesu yabivuze gutyo ngewe kuko ibi bintu maze ikinini cyane mbyibazaho kuki Yesu yabisobanuye gutyo cyane 7:70 horaho 7 ni umubare w'Imana yashatse kuvuga iyo bibaye 7:770 n'ukubabarira kudashira ubwo ni uguhoraho ego ubwo ni Yesu yashatse kwerekana ko iyo mibare nicyuzuye uzakomeze paka kuko 7 ku mana si 7 ibibare 1, 2, 3, 4, 5, 6 kari 7 nicyuzuye gishije n'umwuzuro w'Imana uguhoraho rero kandi Imana yo nyine ni byayo bihoraho kandi Petero yari yavuze ngo tujye turagira 7 ariko nako ni kenshi Yesu ateho ya muzageze 70 ahubwo 7:70 yego turebe noneho ingabano 5 aho hari 4 urufatiro n'urukundo udakunda ntashobora kubabarira ariko ku ngingo ya 5 ingabano tubabarire nde tureke nde kuko haru camo kabira abantu iyi akavuga atababo niwe namubabarira atari kuriya sinamubabarira uwo muntu uvuga ngo uyu namubabarira rwase namubabarira ntambabazagira ameze nka wa wundi ukorera favere uwamugiriye neza uwamugiriye nabi akavuga ngo naramubabara ariko niwe ntamuye favere niba hari application basaba akazi ari babiri umwe yaramwiciye umuntu undi ataramwiciye umuntu ni ukuvuga ngo kubana b'abantu aha kazi wa wundi utaramwiciye atamufungishije yego acyanga akavuga ati mumufungure ndamubabariye ariko byagira kuri application yo kwa prayinga yego ati rero agiye sinamuha akazi barabara ubwo ntigeze babariye ewe yababariye mege imbabazi zirakomeye niba hari burusi ibonetse rero y'abana batsinze mu ishuri ukareba uwaguhemukiye ukavuga uti mbo ntaco mutwaye ariko sinamuha burusi mutari kibazo urababarira ubwo bivuye ngo ntambabazi ntazo ingaba no zo kubabarira ntazo zikwiye kubaho twari tugiye kubabarira bose no tukababarira byose ntituvuge ngo nababarira uwanyibye ngo ariko sinababarira nsambanirije ubugore nababarira wambeshye ariko sinababarira uwanyiciye yego ugusiza abandi mbabazi wamugaye ntazo bivuye ngo rwa rukundo ntarurimo kuko jamuri y'Imana avuga kuko urukundo rubabarira byose rukihanganira byose rubabarira bose urumva imbabazi turebe iya 6 noneho ninde ufite ubushobozi bwuzuye bwo kubabarira muri Matayo 9:1 kugeza 6 hari ikirema bazaniye Yesu Yesu aramubwira ngo mwana wanje abonye ngo kwizera kw'abamuzanye aravuga ngo mwana wanje ibyahura bibabariwe abantu batangira kwibaza uyu ninde uri kubabarira ibyaha uyu ari kwigereranya aregeranyije
imana ni ibabarira none niho twakumva umuntu na wabesha mwabarivya none no ku murongo wa gatatu aravuga ngo ntabwo muzi ku mwana w'umuntu nawe afite ubutware bwo kubabarira ibyaha kabisa Yesu rero arabwujuje ariko Paulo avuga ngo mugere kirenge cya mucyanje nkuko nanjye kigera mucakiri saru ya natwe tuhasingire tuhagere izo mbabazi ye satanga kuki twe tutazigeraho kubera iki tugiye kureba noneho kubabarira birashoboka ingingo ya kari ubwo dusoje ingingo ivuga ngo ni ya gatanu ya gatandatu ninde ufite ubutware bwuzuye ni Yesu ubwo ni usobanura niwe wabyujuje ariko biravuga ngo natwe dushaka uburyo tuhagera ariko twatanze ingero zo hageze Stefano ariko natwe nico dusabwa kuhagera ese koko birashoboka ni ingingo ya karindwi birashoboka ngo tuhagere birashoboka koko pase birashoboka Luka hari ya 18 umurongo wa 18 kugeza ku 16 habaye amateka y'umutunzi umutunzi asanga Yesu aravuga ati mwigisha ngire nte ngugira ngo tabwo ubugingo buhoraho Yesu aravuga ati unyitiye iki mwiza umwiza numwe gusa ni Imana aravuga ati ariko uza amategeko ntukice ntugasambane amubwira byinshi ariko hepfo Yesu amaze kuvuga ngo biraruhije ko umutunzi yakwinjira mu bwami bw'Imana ngo icoroshe nuko igami yakwinjira mu zuru ry'urushinge ijambo ry'Imana ravuga ngo ababyumvaga wende harimo n'abigishwa be baravuga ngo none ubwo bimeze bityo ninde wabwinjira mora ubwo bwami Yesu yaravuze ngo ikidashobokera abantu ikumana birashoboka ni ukuvuga ngo ashaka kuvuga ko kwizera Imana byaduhesha kugera kuri urwo rukundo Imana kuri urwo mbabazi Imana idusaba kwizera Imana biri muri wowe byatuma ugera ku mbabazi Imana isaba akenshi rero usanga kubabarira biri mu buryo ndabati ndakubabariye ariko ugasanga imirimo gukorera yarayigabanije ndakubabariye ugasanga rimwe n'imirimo gukorera yarasibanganije kumwasuranaga yego utebika ugasanga nta byiha akavuga turi amuntu yateretaga umugore waje ndamubabarira ariko sinshaka kuzongera kumubona aha hantu ariko ntacho mutwaye none uravuga uti rero Yesu cyo yavuze bishobokera uwizera wese uburimo urahamya ati umuntu wizera ko kubyanyaga yabigeraho yarugeraho ariko abantu babesha ko bizera batizera Imana idufashe umuntu uri munsi yo kwizera utagufite ntago yagera kumba bazi bishoboka habanje urukundo dabo hakaba no kwizera kuko dusomye abakorinto ba mbere igice cha 13 ku murongo waho wa 12 haravuga ngo hasi ibindi byose bizashira havuga ko ubuhanuzi buzagira iherezo indimi zigaceceka ubwenge bugakurwaho ngo ariko ni hasigara urukundo no kwizera ibyo birahagije vungu urukundo no kwizera nibyo bintu biyoboye agakiza yego kuburyo umuntu aba mu buzima bwose bw'iby'Imana Imana yishimira kandi ukaba usa n'utuye mu bwami bwayo ukaba utuye mu bwami bw'iteka Imana idufashe iduhe urukundo no kwizera kugira ngo dukomeze imbabazi zacu ni rwo rufatiro rwazo utagira urukundo ntazagira imbabazi utagira kwizera ntazagira imbabazi ku imbabazi zuzuye zabonetse muri Kristo Yesu ndasabira bene data batwumva batuye mu mahanga yose no hirya no hino n'abaturanyi bumva ijambo ry'Imana ko twagira urukundo rwa kivandimwe twagira urukundo rw'Imana tukagira kwizera kugira ngo zambabazi dutanga zibize ukuri ntabasezerana imbabazi zitari zo ni benshi ariko ndasabira abera b'Imana badukurikira ngo imbabazi ziba muri mwe zibize ukuri mu izina rya Yesu ya pase murakoze cyane turabashimiye hanyuma harya abantu bakeneye inama zanyu bakeneye kugira ibindi babaza cyangwa afite wenda ibindi babakeneyeho batanga adresse zanyu kugira ngo ni mpazi birego Pierre ubageje ikiganiro cy'imbabazi dukorera kuri channel ya gusenga everyday nimero ya telefone WhatsApp 0786 6662 0 0786 6662
gukanda subscribe abifuza n'inyigisho za doctrine zidasanzwe mwa baza kuri iyo nimero twabafasha maze tukungurana mu ijambo ry'Imana. Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu. Abena reka tubashimire mwebwe mwese mwari mufasha umwanya mukurikira kiganiro, hanyuma turabasaba gusharingira abantu hirya no hino kugira ngo ubutumwa bukomeze kwamamazwa. Imana igumisha kandi nubikora, hanyuma turabizeza ko ikiganiro nakagaruka. Bukomeze kugira ibihe byiza. Shalom, shalom. Gusenga everyday, gusenga buri munsi, nusenga uzanesha. Nuna negwa usenga uzaneshwa. Senga.